Umubyeyi ngo icara hasi, mve hejuru. Kosa iki cyana noneho kivuye kuri gahera. Ibeshye, ibeshye, iba kwibyariye kwemera akakwiyicira. Burakeye. Murakeye nyine, mwahuye bukomeza bwire. Arya wa muhungu ari hehe? Mbese kandi? Hano se ufite abahungu bamwe? Nzi ko ari wa mwana muto wundi usigaye. Jufuri, mushiki we yagiye he? Ngo niwe si byiza ute? Niwe nzi ko nkunda kubona hano. Mushiki we ari hehe? Yagiye ku muhanda. Jufuri, Jufuri, hasi muri iyo nzu bwatarayemo, uri gukoramo iki? Kuko Mana y'isi n'ijuru ni kwa Yurana ngo ari. Tujya twaguhaye. Kafuro muheto. Ntabwo wibukaga ko hano ari mu mugi? Izira ngurube zariye. Ingurube zazirarya umuntu atararya mbere yaho. Ndavuze ngo mbare rimwe wapfupfunitse muri iyo nzu, wagiye gushaka ubwatsi bwa ziriya ngurube, cyangwa ngo utumemo umujyi uje kugura igiheri aricyo usangire nawe. Igiheri mabere. Ajya kugura umuceri, ariko uriya mwana inda izamukora. Iriya mbabura umugozi kuri mata iriya da iranda. Ugiye kumutuma igiheri, we arose umuceri. Yayikomoje. Nta no kuvuga. Shaka gushaka ubwatsi bwa ziriya Agafuka ngurube. k'umuceri kageze kuri 12. Wowe arya umuceri, uri inkoko. Umuceri. Gatatu umufuka ku kiraro sha. Aba bana Bazankoraho. Ni nda sinzi wazikuye. Aha nta undi mugabo ngira atari wowe. Undi? Nta undi mugabo ngira atari wowe. Ubwo ushatse kuvuga ko iyo ari njyewe ufite inda nini bakurikije? Batarayigukurikije, bayikurikije iwanyu na bo mu muryango w'iwanyu, mbese sinzi iyo babikuye. Ubundi urarwanira ureba nkabona ari urwawe. Umwana Ntabwo wese nabyara- umwana wese yabaye muba wa nyina. Ntabwo nabyara ikimara ngo kigere, ntabwo bigo mubizi se? Umwana Umuryango w'ikimara ni wacu uwa ugira nyirabyo. Ubwo uwawe ni uwo ubwo ko bose nibwo wagiye kubigoryi ukabansunikira. Tureke kuri tubitera mu magambo menshi, tumwe turinde tunabiba ahubwo bubi. Ariko buri kimwe ujye mu murimo uje kubagarara yabishe ubu ni paka nshiramo abakozi udahari. Njya mu murima aho nkubira hasi, njyewe sinicara ngo njye no mu murima, mbese wacu nta mirimo ibayo. Nyoza Ndi guhena mu mirima sibwo bigenda. Nyoza akarenge mama shenge. Urabizi neza aho nkubira hasi. Ko widuritse. Nzarya nicaye. Shinarara. Untahiye wowe. Njye kubagara inzara zanjye zijyemo ibyondo, umusatsi wanjye ujyemo imishogoro. Ndi igisabo se kari cyo bajisha bakaya? Icyo nyine. Dore igisabo mama shenge. Natwe kujya mu mirimo, urabizi neza n'iwacu nta mirima nahenaga. Twumvika aya ngo witwa? Nitwa Soso. Ariko ku miliyoni amavunja waranze ako Solange. Ni Soso, ntabwo ari Solange. Agacuma se kari bwo buzima bwanje. Zatuma kandi mbura umugabo kubera kugenda mu nzoga. Uzabura umugabo uzi kubera ngenda n'aka gacuma kayo? Mbese umuntu ugendana agacuma uzatuma mbona umugabo? Oya, ibyo ntibyabaho. Ubwo se umwana unywa inzoga ntiwacu? Nimba ushaka umbwire. Kandi n'ubu. urabizi mama ntabwo anywa inzoga. Bwira n'ubu ngujyane ku kanyirane urebe ko urabura umuntu ukujana. Kanyara nawe ujya uragira ako gace. Ntaho wabura umuntu ukujana. Se wagashyira nka hariya buriya tugeze imbere tugahura na Njyewe ndambika umugore wanjye. Gusa uri kumbwira ngo urabura umugabo, abagabo ninde wo ku bweko babura? Mbese se uri musaza wanjye, ibaze umusaza wanjye uzananga nakoresheje ubukwe. Ntabwo ndi kwihuta, umva kwe, ibintu urimo urabizi neza ikiragiro. Ndakira chéri wanjye manze muhobere ariko. Uranyigaranze. Reka manze muhobere chéri wanjye. Ngo ubu ntubuze kwigwana, ubwo uracunze ngo uriburungushe ngo turagiye. Yavuze ngo komeza iyo uri kure. We fata iri kode, ndavuze ngo komeza iyo uri kure. Hano manze muvugisha ahubwo ukagira. Iki ni igitutayi we, ibintu urimo urabizi sha. Ndavuze ngo komeza iyo uri kure. Chéri. Ariko ntaho naritoraguye ikoti ryampenze guturuka mu kiyede nkazamuka mu bukozi bwo mu rugo, iri koti niryo ujugunya aha ngaha. Yavuze ngo toragura agatenge kanyu. We ntimvuga menshi, tora ku ikoti ryanjye we, nawe uzibe. Ndavuze ngo iryo kote risubize hasi. Risubize hasi. Iryo kote si ni wawe waritaye we? Umva wa gahungu, nkubwire. Utange amahoro n'impundu. We, subiza hasi uritoragure mu nyubusha. Umva wa gahungu, kugira ngo si uri kureba ibintu nkoze, zongere mvugane nawe, ndebe ko urarutahamo ikintu c'igihwerehwere bigize ibintu by'ibihombo. Ayiga mana, ikoti ryanjye urarisuzugura, ujugunye hasi. Sawa. Nje nanasubiyeyo, buriya nje ntahuze uburakari bwanje ufite iyo urataha. Ni umusaza wanjye wa muntu. Ariko ni umunyamahane shaka. Mu buzima busanzwe ntabwo agira amahane, ariko biriya biyoga biba byamuyagaje, byamujagaraje, bigatuma nyine avuga nabi. Ahubwo ugize amahirwe atagukubise. Niyo ari mu rugo aba ari kubinywa. Aba ari kubinywa kariya gacuma, arakararana ku musego. Ubundi umunsi navuze ko ndaza agahita guterura hejuru. Ese ariyo se? Yego. Ariko naje gukoraho utatekera gufatafata. Wagize amahirwe atagukubise. Oya, ntabwo yari kunkubita, ahubwo iyo ashaka kunkubita nari guhita nigendera. Ahubwo niba nawe unywa inzoga zagukubita, arazinywa, ariko agakunda abantu bazinywa. Ibajuze kubonere tuzinywa. Oya, njye ntabwo nywa inzoga, ndi umukirisitu. Ahubwo Ejo se bundi tuzabona uri kuzinywa. Ahubwo n'ubuherutse wari bagiye, ntabwo yampaye akanimero kawe. Ubu ndi kugushaka mu mutwe, nasaga ndirirwa ndabunga wa mukobwa, wa mukobwa. None wari umbonye ute? Ahubwo kubera nta telefone mfite. Ariko se Ngiye noneho gushaka ahantu ndumirwa, nta twandika telefone nimero. ufite? Nta telefone mfite. Ufite ikaramu se? Ukuntu ungana gutyo w'umusirimu nkawe, umutwe wawe uri ready kuri bufate zino nimero? Ntabwo umutwe wanje ari uwo gufata nimero. Tuba twarize ibintu byinshi, ariko gufata nimero warangira ntareka hano. Ikintu ndakora ahubwo ni ukwirinda kubira ibyuya kugira Ubusa zidatira. Aho ngaho birajyanye, chéri. Ibyo bintu ni ibya hano ba kera mpaye. None nshaka guhita nandika hano kugira ngo urukumva. Ngandika turebe ko niriho hajya ntihagira na nimero n'imwe isigaye. Nta n'imirabura. Uhita Njye unyibagirwa nawe. ndirinda kubira ibyuya njyewe. 073. Eh. Ahubwo se ko bitarimo kujyaho? Njye siri kubibona. 073. Biri kuza mu maso ubu ngubu. 540 13 24. 24. Byarangiye. Ubwo wazifashe? 073 540 cumi na kangahe? 24. Cumi na kangahe? 14. 14 niko nakubwiye. 13. 13. Wayibonye ubu ikintu ugiye gukora ni ukwirinda kubira ibyo aka kaboko karirwa Ubwo mu se uragenda kirere. umanitse akaboko Ewana, kako. wabibonye. Ibaze abantu bakora wagira ngo warasana. Ni ukuvuga ibi ni ibintu uzankoresha, bivuze ko njye narakwihebeye. Waranyihebeye, uri kunyandika ku kaboko. Wabibonye, ni nimero. Ubu ni ukugira ngo zitagira uteza udasiba. Ariko uriya musaza wawe, ariko kubera ko nimero zawe nzibonye, wowe uzaza urashakisha ukuntu mwireta unyure inyuma ugende mutajaye duhite tubonana. Nta kintu kubonana, nta kibazo. Okay. Ubwo nyine uzajya urampamagara, ariko nawe hariya wari ukoze amakosa. Se twakomeje kugenda uranyuma, ubu noneho nasanga musaza wanjye yarumaditseho. Ni ukuvuga ngo uri kwihuta, ariko akantu wagombaga kunsubiza, urabizi ibintu nakubagiye cyagiye duhura, ntabwo wigeze Mbese ko ugisubiza. wabonye nimero yanjye, ufite ikihe kibazo kandi? Nimero yawe ni kimwe n'ibisubizo ni ikindi. Umpamagare nyine, turi buze kubivugana ngewe kugira batameze hanze, si ubonye ko narega. Natanze komande y'ikirahuri cya telefone yanjye Dubayi, ntabwo cyari cyaza. Ubu ndaba ndi gutira amayinite kugira ngo uhamagare. Ujye Kandi nzaba nguhamagara tugiye kubonana gusa. Ujye uratirana na mama wawe cyangwa papa wawe na bashiki bawe. Ubwo nta gisubizo umpaye kano kanya. Turavugana kuri telefone, kangenda musaza wanjye atanyica. Yarukana, ariko ndi kumva ntagenda. Aho yagenda, aho yagenda, agenda. Mukobwa mwiza, nyabuna utuye he? Nawe harimo akagenda. Icyo twari kukubwira ngo ujye kwahira wabisoza. Navuye ahubwo nahise njyana, nahise nzigaburira akuze uko kwa rugingi baguze umufuka w'umuceri. Mukuru wawe araje mbese mwaka utari kumvugisha, ntari unkumbuye? Nahimba kumbuye ariko Nta no gusuhuza nyoko. Ewe mana we, ntananiwe, nta n'icyo kujya muri kuzana. Ibyo kurya si ubu kuba mu mujyi, ubu ntawanza uriye. Nta byo kurya. Kuri n'umushyitsi si ko tutamumenye n'uwahera. Ni ukuvuga ngo uyu twari twariganye noneho. Ubwo mwiganye, ubwo ni inshuti yawe uje kudusura. Twariganye, noneho biza kuba yuko nsinda ndagenda. Noneho nyuma turongera turabonana. Nari nje kumubereka. Kumutwereka nk'inshuti yawe, nk'umuntu mwiganye. Uyu ni umuntu wawe. Ahubwo zinamutwereka turamu. Oya, uzi kuvuga bariganye, aratsinda. Ubwo nyine bariganye, bari inshuti, urazi wamufashaga étude. Njyewe nuko umwana ntabwo ndi kubisobanukirwa, uje kumunyereka nk'inshuti yawe, uje kumunyereka. Niko no muri gukatakata cyane, uyu ni chéri wanjye. Inde? Ariko soso nahura n'ibyago, ni ukuri kw'Imana. Umuki? Uyu ni chéri wanjye. Wambaye ubusa. Yambaye ubusa gute? Ninde bintu biri kwera? Nde wowe? Ikibazo ntabwo uri kureba neza, uri uko ntagira yisize ikaze ya pude, nimba ari iya pude tuzi wagira ngo. Ni ya matafari bahondagura ari bakikoma mu Ko maso. mutangiye kuzana nta nubwo mwakijijisha. Kararisa, Karari, ngwino urebe, ndebe ibyo musaza wangushije. Waza ukareba inshuti yawe ra. Araza kureba iki se? Aze kureba iryo shano ryo mu mujyi uzanye rifite ibintu biri kwerera ku matwi. Azambara ingofero, n'umugabo wanjye yambaye ingofero. Abaye ishyano. Ni ishyano. Kuko namuzanye. Do mwatuzaniye abambaye ubusa. Wambaye ubusa. Kubera cyane umuhungu wacu. Sisiko noneho yagiye yera nawe ngazi. Yumva umukobwa ni nturi kubyumva. Kabamagaye na siko nawe aze yirebe. Numva iki? Uri kumva? Kamaze bamagare siko aze arebe ng'amakazana bazanye hano. Uyu se? Nguyu ubona umukazana batuzaniye ma. Ariko ajya akora. Ndi kubona no ku mano yarasizeho amarangi se. Babandi bo muri viziyo. Ikana gafite amarangi ku nzara. Niko Uyu ni chéri muze. wanjye, sinzi ko ibindi mushaka kumenya. Bashari wawe si nuko bikavuga ko yasiraho. Mugabanye akavuyo, siko amanza areba ko. Urumva mumamagara byagenze bite? Andaguriye ry'umuhungu waturengeye da, ngo dore nakuzaniye amakazana. Diara, haguruka umuhobesha, ramba ramba ramba. Mu mujyi muri kugeza mu gitezi sha. Umaze kuba umugabo rwose, ibizigira ntiwareba. Nanagize ibyo bari kuguhamagara. Ngo ni amakazana Mukomere cyane. bazanye. Tarari. Uri kunsuhuza? Ramba ramba sha, ntabwo wabonye musaza wawe se? Namubonye, yaranakuze, uri kubona atazi. Ubuyabwanwa bwaraje. Icara. Sha. Icara urebe umukazana bakuzaniye, urakujije. Nzanicara ku ntebe, nawe wicare ku ntebe, ashita ku kabuno. Ugomba kwicara hasi ntakiri umuhawe. Nimba ngewe skonji ngomba kurambiza hasi. Ngo urebe nyine ibyo bari kukubwira. Ubwo none ngo gukiba umugore mwiza. Ndo umuhungu wazanye umukazana wakujije. Yamajije kuzura ikoroboyi. Niyo mpamvu. Nitegereze. Adiana. Yes. Sijya bundi kumva nibyo. Uyu ni chéri wanjye, papa, chéri wanjye. Ntabitwibwiriye. Bisobanuye? Ngo ni ba bandi bakundanaga ngo bakanabana, bagiye kubona umukobwa wambaye. Aya, ariko bikubyira nabi, ntabwo iyo yari umuchéri, ntabwo iyo ari umuchéri babanaga. Ndi kubona bari gukikira cyane, uyu nguyu ni umugore wawe. wanjye. Ushatse kumbwira ko ngiye kugira umukazana? Eh. Akazi akora bigatera amarangi, ndi kubona ibirangi byamugoye ku. Ni ukuvuga ngo umuryango wabo, ubwoko bwabo ni guca bavukaga basa, ni ntuza, ni ntuza. Bakaba bafite n'irangi ku maguru. Ntabwo ari irangi, ntabwo ryavaho, buriya ni urwara karemano. None se muko bari bakubwiye aho bakuzanye? Bari bakubwiye ko uje kwana kwa ku muruzi kwa? Diyarangiye, icyo nakubwira cyo, ntabwo umukazana umeze gutya namwemera. Ariko reba madamu wanjye, kuko ureba, reba ukuntu Umva. yambaye. Maze nkubwire. Mwebwe ikibazo Subizayo, bagiye muri subizayo, ntabwo yose, mwe mumuhumura imana uhinga akawurangiza. Oya, umva ma, umva ma, oya, umva. Muhe cya Reba kibara ukuntu yambaye, ntagihinga. reba ukuntu yambaye ubu, yego yaje mu murima. Mwebwe mubanze mukimwe murebe Yana. Jyana ngo magore gawe. Umva maze babwire, umva ma. Ujyane. Umva, umva pa, umva pa, umva, umva ukuntu byifashe, umva ukuntu byifashe. Hari umukobwa. Reba mama, nta uzamuye amagambo bwa mbere, waje udusanga aha ngaha, papa kuzanye turakwemera, none reba ngenda muzanye utangiye kumwirukana. Jyana rero. Nisiko nawe ni wowe. Nayo imbwa ngenje kuzana nyoko wari uhari. Ni none uko wamuzanye, ninde wagutonganyije? Ninde wari ugomba kuntunganya? Muzajya kuba. Ntabaye ni nyoko na bashiki bawe wari ufite. Utiriwe aho wambariye imyenda, wambara ubucoce, nta muntu ukeneye ubwo bwawe. Uranyaruka ahantu nyaruka. Mureka agende. Umva maze mbabwire. Ushaka hano, mureka Umva agende. manze mbabwire. Oya, wareba ibindi oya, ukoraho oya. Ntabwo Oya. dushaka rero, mureka. Hano ni iwacu. Oya. N'undi munsi. Amafaranga yinjiza ntabwo ahuye no guhinga. Mureka agende. Muramuha ikibara cyo kukimaza. Njyewe ko natari namuzana. Ese biturutse kunyihobezwa iwanyu baranyanze, ntabwo bivuze wicaye muri salo ntihajyana ikintu uvuga, ubwo se uri kuza ukundambura ishyamba. Njye ndacyahagaze ku byo nakubwiye, nta kintu na kimwe nahinduraho. Ubwo se uvuze iki? Baravuze hariya muri salo ntunavuga. Nari ndavuga iki Ahubwo se? bari benda no kunkubita. Ntabwo njye nari ngiye gutongana nabo. Umuntu udashoboye kurwanira. Iyo hagira umuntu ugukoraho nari mwikuruza gutya ngahita Ayo muruma. ni amareshya y'abasore. Kuramo simukadi, ahubwo umva ukuntu Nakwiyamye byifashe. kunkoraho. Njyewe nzana no kugutuza mu Burayi, ariko ngiye ibintu byo kukwanga kuva bakwanze, njye ntabwo wapi, nta gahunda iriho. Njye ahantu hose nzakujana, ariko njye ndagukunda kugeza kuri iyi saha. Shawe, iba uranjagaraza, reka Umva nyine, nikomere. umva nyine. Nakubwiye. Uri kubona umwanya mfashe ari uw'ubusa kuza kukujagaraza? Nuko duhuriye mu nzira uje kundeba. Ariko nakubwiye ikibazo telefone yanjye yagize, kandi ntabwo yari yaza ngo mbe naguhamagara. Bizaza se ryari? Ejo bundi igenda buri cyumweru, ubundi buri cyumweru. Ufashe amafaranga siko baguze na gatusha. Agatusha ubundi kuri nkatwe b'abasirimu ntabwo bigiraga. Umusirimu Ahubwo se bukumara icyo udashoboye kurwanira chéri? Aba ari ukubwiza- Umusirimu niko yayitwara imbere ya chéri we. Umva, banze nkubwire, uri kumva? Umva nkubwire ikintu gishoboka, uri kumva? Ibintu byabaye ejo bundi byose byirengagize, yuko ubu njyewe nazanye gahunda ya nyayo bila mupangu, ewana ni imbere cyane. Ndi kukwirengagiza se cyangwa? Oya, irengagize biriya. Ndi kubyirengagiza gute? Wabonye urushyi mushiki wawe yankubise mama wawe? Wabonye ukuntu yari ari kunsunika? Ntunaze witambike no kurwanira chéri wawe, uvuga ati nimureke ni chéri wawe. Byirengagize dutangire twebwe, biriya byirengagize dutangire. Biriya bintu byose wowe ubyirengagize pe, genda gusabye imbabazi. Nta mbabazi mwana, nta mbabazi. Abasore dusigaye tubazi, wenda wasanga ari nawe wabwiye iwanyu ngo bagende. Ubwo rero usigare witekerezaho. Umva, reka tuvugane, umva. Have. Ibi byose ni ukubera mu rugo, nibo babiteye. Ngiye kubanywera ngende mbasaze, kuko ibintu bankoreye nta nubwo bibaho. Ibintu byose ndi gucamo ni wowe, ni wowe nyirukaniye umugore, nsigaye ngiye no kumushaka. Nawe kandi bakundoze none. Ariko ubundi ugenda avuze ko zica umuntu ubugire. Ushaka ko Ibi urukombe wabone navuze ko We, urwo rusaku numva mu rugo iwanjye byagenze ute? Njye navuze ko ubundi nzabica. Abo se shaka ko ndiko nafashe intebe, byagenze ute? Dore icyana cyawe kicyakunda. Mwangare muntotereze umugore mushake mubure. Hari nyanahimbwa wogira umugore. Wowe rambika intebe hasi, rambika intebe hasi, umbwire ikibazo ufite. Umuntu abyara abana bamwiyicira. Aho reka nkubaze, ugiye kuzaza urazana amahabara ngo ni za magore? Eh? Ubwo mbwize ukuri. Ubwo kanicare uje kunshakira umugore. Genda uzanire umugore. Uzara gushakira umugore ukora gushereje n'abagore. Genda uzanire Cara umugore. n'amata. Genda uzanire umugore. Urumva ukeneye umugore? Nyoko ni iki? Genda naramwizaniye. Nyoko ni iki? Ni umugore Bari wawe. mushereje n'abagore rero. None ndaba umugabo w'umugore wawe? Ako reka nkubaze. Ndaba umugabo wa mama. Uvuga amaje kubyimba ikoroboyi, urumva ye imaje kubyimba. We, nje nazanye umugore, murangize ntimwanizizisha ngo agende, muhita mumutotereza. Ari he? Ukeneye umunzani wo kujya. Muzi ahantu twahuriye? Ukeneye umunzani wo Ahantu twahuriye murahazi? Ndakubwiye ngo icara hasi, mve hejuru. Kosa iki cyana noneho kivuye kuri bahera. Ibeshye iba kwibyariye. Kwemera akakwiyicira.